ndakubona Teofili. Bimeze bite? Urasa neza cyane. Urabivuga iki uyu munsi wa none? Namashimwe. Kusa neza se. Uyu munsi se niki wabwira abandi basore basigaye inyuma? Yego. Bave mu byo barimo kabisa. Abo bateri namwe niyo nateye. Wow. Reka duhe Imana icyubahiro kuko Imana irabikoze. Hallelujah. Urasa neza rwose. Wow. Ni ibyishimo. Mbwira ikintu kiri ku mutima wawe uyu munsi wa none. Kimbwire rwose. Bibari byinshi ntabwo umuntu yabona uko tubwire kimwe byibuza kugira ngo abadukurikira nabo bize kubafasha. Icyambere nuko nyine nahindurira. Yego. Reka duhe Imana icyubahiro. Hallelujah. Uyu ni umugeni wacu rwose. Wow. N'umusore bawundire bahagarare hano n'umwanya muto rwose n'umwanya muto muwundire mwebwe muhagarare hano umurebe sibyo sibyo sawa rwose byo byari nambira ati na cyaka kirazamuka nabyinye ivumbi ribari byinshi kandi ndetse yakiriye umukunzi ati muko bakosora bate mu mpuzo kose iyo foto rwose kuraza kumva biturika nawe ntuze gutwikiriza amazago bazabahugure kwirira byo nyine kugira ngo tubone birimo birasa nk'uko rwose Sandrina ubwiza bwe bwarasiye Teofile maze akamukunda nuko maze rwose ati kamanze ndindafinde nabwo bufindo bafindafinze ugafata Yona ndabona ari macunda rwose niba ahari biriya amata
umenya Theophile agiye kumwakiriza amata ahari kuko abona amata amahirwe rwose afite itoto amahirwe aze mu bundi reka turi muri iyi mpeshyi yararipimwa ahari mu mpeshyi yego ati rwose ubundi rero wegere Theophile niba uzi ukuntu ari buze kubigenza Theophile ati umunsi ati iki ni icyawe baza ushyikira inzu zirakonje nanjye ntabwo nzigera mukoze inkonje zaba abagabo b'imbwa rwose ntabwo ari abagabo b'imbwa ndi kuvuga ngo bumve ko bafite umubirizo ahubwo niba abagabo batuzuza inshingano zacu maze rwose ubundi rero utaza kumwicisha icyo kunywa urabiza ko ngako ntagahoraho umunsi ku wundi barakenga ahari usomaho nanjye ndi bwumve ndyohewe ati ubundi ubundi rero maze muhe mwereke ukuntu nzaguha urukundo ruzira guhundura kumuza urukundo rufite gahunda ati soma mukunzi ati igihe uri kumwe rwose inyota ishize yawe kuza rwose muturage babatwa muraza kumwumvira mwitire mu gikoni kuko rwose wabwiye kutamwakiriza icyo kunywa gusa ahubwo n'icyo kurya ati kandi icyo nkunda nawe ndabizi uzagikunda hano rwose ureba bagurumikamo imbagara barangiza bagashyira mu isafuriya rwose itogeje ngo bagiye guteka umutsima ati hano rwose hari amafu yatoranijwe yo gutekamo umutsima ati abahungu natoje baze kunyegera rwose banyere kugura nabamufashaga guteka ati tuzafatikanye muri byose amashyi baze mu mutwe dore byatsi birakabyibondereza n'umuriro wo mu batuzi irakanyura rwose cyane ati hatahirwa Theophile ati wabishyize rwose tahirwa n'izikiri ati hatahirwa ibigiri kurika rwose ati ibigiri rwose abashyitsi inshuti zacu z'akadasohoka zigana amarembo y'iwacu zogonga imbuga yacu iteye inguni niho ziganza gushima Imana naje kumenya ko mwana badasubira pasiteri imbere y'abasengeri bose barakizwa bakadukunda n'abatwambaye uyu munsi barakwishushanya bakadukunda ariko ndabona nta mwana uzuri hano kwitegereza kuko Imana nta mwana uzuri shira umuryango wa Viseni urebe urabona dufite abakobwa beza n'umunyamuryango wacu buriya bagasatira yabacunze neza na pasiteri bakotanije nyuma bayasokoreshe mu muyoboke turangiza bashaka gusokoza neza nabo
afite aramujya mukuru akaba mukuru bakagishwa n'abanyarwanda nuko babitegereje no gutambuka bagenda batambama ejo twamumwera siko guhanyura agiye wihera wahereje ko ari tugana no hasi kabaraka abo hasi ngari babaje ijisho itsingi akaboko kazaho ijisho tushimiye ko abanye natwe muri iki gitaramo komeza wigaragaza kandi n'imana byose tugiye kwakira abashyitsi yesu utungane umusore neza amen byose arabyerejwe bongeye gukomera umugabo nama ntarengata reka tubanze tubashimire uburyo mwatwakiriye kuba tugeze ku mbuga yanyu mugakungurira twigira ndetse mugatwara ingingo twicara biratunejeje ni ukuri tuje duturutse nibaze bansanga ukiri mugari kuko ruharanira turamutanze ako tutanze amakuru y'ibiciro mutaragenda kuba batwara muraza kumwumvira mwitira mu gikoni kuko rwose wabwiye kutamwakiriza icyo kunywa gusa ahubwo n'icyo kurya iwanyu uri ku iherezo ry'iminsi yose twabaye kubyiruka kandi yaducundiraga amata tukanywa tukanezera kandi yabaye capati nyinshi ibisigo byari kuguye ibyama byari nabi bihihaga intangara mu mutemeri wacu siko bimeze uyu mugore ushingiye muzamuteteshe muzamutoneshe uri muririmbira ku ndirimbo siko bimeze kandi niba utazi kuba umunsi utange yihingemo abagore bakumurimo by'umubare kandi abagore bizera imbaraga z'abagabo kuva z'umugabo hanyuma rero ntabwo rero iwacu n'ubwoko bw'umuntu waba amazi kirazira umugore anywa amata ibyo babica mu mugani kubera ko uyu mugabo yajyaga kwitabara iyo yatahaga mwatubona tuzakumenyera amata siko bimeze maze ayo mata bakomeza atende itoto mba mubwire muberane mufungane mukwasi muhambirane n'umugozi emudi aze kumwumvira aze gutambuka aze muganire atema kokora dore igihe cyagiye maze mwebwe mumwumvire nawe mushaka kuki abageni bari bari kugenda DJ what yes hallelujah hallelujah amen niba Yesu vuga amen niba vuga Yesu vuga amen niba vuga Yesu vuga amen kama vuga Yesu sema amen hallelujah hallelujah kujakuka kwa Yesu umwani sivyo wewe wewe piga sound kwa Yesu umwani yes
Haleluya. Haleluya. Imutangazwe n'imbyino zitaramutse turimo turashima Imana turimo turavuga ko Yesu umwami niwe ukoze ubukwe mu njyana yitwa hip hop. Yes. Nta njyana itakwiye kuramya Imana biterwa n'amagambo avuga abavandimwe. Bagahita bumva tuvuga ibintu bitangaje. Oya nta kibazo. Ni ukuvuga ko Yesu ari iki? Yesu ni umwami, Yesu ni umwami. Yesu ni umwami, Yesu ni umwami. Mubwe mu babami, Yesu ni umwami, Yesu ni umwami. Yesu ni umwami, Yesu ni umwami. Haleluya! Murakoze cyane Imana ibahe abageni neza. bajya kujya kuvuga kukizaho umwanda abasanze bakishima kandi bose bumvira umwongere kuriya rwose umugabo uzarenga hange ntabwo muhereze no murongo w'imbere gusa ubundi ari inyuma namwe ntabwo nabibagiwe abandi baraza kumufasha bose ntabwo agere rwose no kwa nyina wabo no kwa mugabo wabo no kwa mugabo rwose umuzijyapfa n'abanyirasenge bagere amanuke rwose no kuri babandi kugaragara muraza kumvira mwigize hino kandi rwose n'urubyiruko rwo muri korali ya Itsikene narwo rwifuje gutanga impano muze kumundira marene baza kumundira baramutse nubwo bwirirwanye maze iyo masenge n'abaze kuba bugufi kugira ngo aze ahabwe hano muri iki gitaramo kandi rwose abaye hari niyo yateguriwe yategura mikoro yategura mikoro urakoze ibyo ku ruhande rwo rwose abaye umwaka wawe mu gihe ukoranabuhanga n'atambuka n'amashanse aza kuba bugufi kugira ngo azahabwe impano rero rwose yasigaye mu gitondo maze baja mbere y'umuteruye gutanga impano bamubwire rwose mubwire rwose iyi famiye iri kubona nawe wese kubuzi itanga iyo mpano kugira ngo maze bisubire mu byimbo byanyu nimugire ikibazo baracyazongeraho imifuniko rero itambuke yego urabigize kumwumvira itambuke mumundire rwose mwigireje umuntu impano yanyu irakenewe maze rwose mu gihe barimo bisuganya bayiteguye muraza kumundira mwigire ijuru nawe impano yanyu muyitange kandi rwose mumundire mwemeretse gutanga abo babyeyi ababyeyi bariho babanza yego mumundire rwose ababyeyi nibo navuze ababyeyi rwose mugiye basambirina muri maze muze musange impano yanyu ntacyo bitwaye mwemeretse mumundire rwose kuko ibintu byose kuri gahunda ababyeyi babo barakuvaho muraza kumundira ariko mutange impano rwose